banje rero igitumye mbakoranyije hano narababwiye ko ari ikintu nshaka kutuganira kandi gikomeye ariko ntabwo kiza gukomera kubera ko ndabizi muraza kunyumva hari umwana nabyaye imbere yanyu mbere yuko mbona na mama wanyu ugezaho umwana mukuru oya bwanze ugezaho ngaho ndashaka oya parika umwana ngo wabyaye eh mfite umwana mukuru mukuru wanyu na mukuru ni ngiye mukuru hano ndetse na mushiki wanyu namubyaye imbere yuko menyana na mama wanyu naje kumushakisha rero naje kumenya ko hari ndavuga ngo reka mbahuze na mukuru wanyu umuryango we mugari ngiye umpuza nande na mukuru wanyu na mukuru wawe mu rwano turi babiri yahagize ikibazo kiba cyangwa ikindi kintu cyagenda kijyanye n'imitungo twayigabana turi babiri uwo mwana rwose atazigera azahanga naye nanamuhamagaye ahubwo kugira ngo aze kuza kugera hano nagera muganire neza okay ari injira nsohoka oya araza kunyumva gahahondi mwana wanje mfasha azangiye mitasaho ntaka ibyo ngibyo mfasha mbahuze n'umuryango umuryango rega nitwa umuryango nuko ngo nyuma yuko murabye nanyira abagore banye narabakundaga mureke rero tube umuryango umwe nawe uyu muryango umwe ni uyu nguyu njye nawe mushiki wanje ni nawe Nena mpamagaye ahubwo ndakeka ari mu nzira zawe. Ahubwo si bwo suwungu injira soka nasubiye. Tunyura mu bibazo ti nziza n'ibibi. Icyo namenye nuko Harya ngo nuweviye? Njyewe. Nuweviye? Ye, njyewe. Ibyo ni ibiki uri kumwe? Ibyo ni ibiki uri kumwe? Harya ngo nuwe mama wanjye? Oya, ni njye papa wawe. Nuwe papa wanjye? Ngaho ngaho. Ibyo ni ibiki uri kumwe? Bansuhuze. Ngaho ngaho! Bansuhuze barumuna bawe. Bano ni barumuna banjye. Ni mushiki wawe bari murumuna. Bro, mubayeho mu nzu nk'iyi ngiyi ihagaze. Ngo noneho niwe vi wanjye. Ya ni njye papa wawe. Musuze barumuna bawe. Vipi kadogo? Ndashaka kwinda kadogo wawe. Hagari kadogo ni murumuna wawe. Njye nta kintu mpfana n'ibyana byawe. Nawe ni mukuru wanyu rero niwe nababwiraga. Uretse gato wavye. Iyo ni ibiki uri kunywa? Iyo wita mazutu. Mazutu si uri imodoka? Bambwiye ngo wanshakaga, barambwira ngo niwe vi wanjye. Nagira ngo tuganire ngo usabe imbabazi kuko nigeze. Uretse gato. Njyewe vi wanjye na mutaye mani yahuriza ubu. Arimo hari indani na vyengengera. Ntabwo nabyarwa na kadage nkawe no bano bantu bandi mbonanga mwe nyine murarebye mubona he ubuzima bwahanga bwo mu bipango none kuri gutera ibintu hejuru bitajyana ngo urugo rwo mu ngira aho gahwa nakuzanye mu gwanenda bari umuntu wawe none udirutangiye kwangiza ibintu nago ngiye mvukana namwe nakintu mfana namwe nakintu nawe ubwawe ngiye mfana nawe yako nubacicitse bari mu rugo rwanyu mu rugumo mu modashye nayo nga mukuru wabo kuko nasa shut up ah bro Niyo mushitsi mfite wabwiye se? Ngiye rinje kukwakiriza amazi nk'umuntu uje hano urumva ntabwo nakora ikintu ngo ngiye mu mwanga. Urumva? Jewe ni nge chef w'igikoni ahangaha nyine ngiye nkwakiriye. Bro, mpa nkubwire wakintu. Aya mazi ujye uyohereza akavuga ngiye nziza aba mwana. Njye ntabwo ndi niga yawe, ntabwo nkuzi bro. Njye nanakumwanyura mwana. Dukina na bagenzi bawe. Nuko kimubona ngama no muri aje ngo ngumutangire kumumenyera. Asiko. Bano bose mwa mu rumwe rwo mwese mufite ikibazo mu mutwe. Muri ibicucu na numwe wuzuye mahanga. Kunyakiriza amazi nge ndi inka. Basi reka mushumu gikina na bagenzi bawe. Bati bakina. Ndabibona murari we. Ako sitekeza ko kwa mu rugo nge mbyishimye bro. Rwe ugasangye byishimye. Kubyukura mukobwa n'ura mungu baza abantu bishu mutwe bamena ha amazi nuko uri kwamena bambwira ngo noza amasani ngo noza ibikapu byabo ngo noze n'amaboxa yabo bro. Mwihangane bana banjye ntago kubera ko atigeze arerwa mu rugo urabona nanjye n'ubwa mbere mubonye mwihangane sibyo
Nase papa kahise agenda. Reka yenda mukurikire ndebe ko namuganirize. Ngiye muganize nanjye muganira mu staza wawe. Mana wanje nokumba bari rare. Kose papa urura niwe mwana wari kuvuga urugiye kudupresent. Nagira nese ko ari ku nanjye namubonye. Ayasho. Kwa kuvuga ngo umwana we nabo ari kuzavamo ngo umuyobozi. Burura no umuyobozi wejo hazaza. Wabonye mudasase mwamwigishije ikinyabupfura ku mwana. Nsanire amayibo. Karekare ku mwana. Ariko ya umwana mwiza arahinduka. Na urabona umuntu wavutse mu buzima umeze nko kumugiye najya gusanira amayo uzanya hanga twamuganiriza kandi yaba muzima cyakoze baba nawe unsebeje pinanga zawe warazibungije no kuri kw'Imana babari ari nko inanga zawe wagiye urangirije mu mwana kurebe ngarebe ikintu cyavuye ndebe nera ko ubu dutwitse rwose family uyisebeje rwose baba turakubaha turagukunda n'ubuzima dufite aka kanya tubukesha wowe ariko ndebe ndebe icyo twituye ubu nawe je bundaraje ateze ntambara nganga ashaka ngo ibintu ngo by'imitungo ngo n'iminani usange turi mu ntambara zo gupfa amafaranga na mitungo nzamuha ahubwo nzamuburire ariko imitungo twebwe n'uburere dufite ukuntu twabitwe dufite ukuntu twabibarenge na mushiki wanjye ukina nakavaga nyenzi za umwana hano nge nakunyunguta nagusoma bro hano nakurukaho nagupisaho bro nagushoreza hano nge na nagupfuna hano nanakwibaga mana nanakinyara kujya ngo mvuke umuntu nababaye mana nge na nakituma hoye reka mbanze mbaze ubundi uretse kurakara nuko kose ubabaye iki gituma ubu umuntu mubi gushye kuri urwego hano nakwikura n'amenyo bro hano nakica n'ururimi hano nanakisoma uyu mutsanze rero kabiriza nyuma n'izo muri ibi bipango by'ingati n'iki ngo mwaragaze ngo mushaka kungagira umwana Nesu unanjye rero gasa ni mu bantu bagaze. Hano meze nk'ibishyimbo bifite icyo bitumuranze bro. Hano nagusukaho diary. Jumenyera kavaga ngenzi za bashumi. Ibyo cyo kubibwira ziranga ati ngenzi za mama. Bas mwakegere mukuru wanyu mukamuganiriza ko muzi ko nta muntu utahinduka. Murabona ko ngishije make ndi kubibasa. Ntabwo ndi kubategeka mu babare. Ngiye kugihanganiriza ura mukuru wanjye. Uwiteka yangira ikiraki. Nyanya kuganiriza irama yibo. Oyihangane no kureka. Ubwo nge uruho rutoke gutya rugiyeho ziramera abafite. Ururazanye imperi muri runo rugo. Oya arabanza yitunganya ramera neza. Gani imperi y'igisori ranimbaraga suri kwinjiza muri uru rugore. Kandi mbabarira mwana wanjye. Nge birarengiye rwose abimbabaje. Ni mpamvu ubu ngubu no gutya nyina abana birangira abana mwabyaye babasuzugura. Era mwagiye mu bunzi bitse. Nje kumubaje pika. Yaza kumubaje. Asera nubaye iki? Eh? Umva nagiye kera ku musana n'uwo wasenda pfuye narangiye neza. Ingigira mwayikwe iri kuza kumena abana amazi. Na mungu sikumenye amazi. Urasa no mungu ko ari ni dayimoni. Ari hehe? No mungu wa shitani. Dore runyuza rwimuka. Niba ushaka kurukurikira se rukurikira nyine maze nawe mpe mu mbyo mu nda mu maso. Icho namenye nuko ushaka rubushobora. Sebro wowe bite esubaye iki reba nk'ibintu ukoreye uwase nkabura umujishi cyo kumenaho kuri yamazi yarakugize ate besira nuko reba ibintu uri kumwe urambaza iki urambaza iki wowe se wabaye iki nabaye iki eh urinde wowe ubu minote ngaho ugeze aha ngaha nuko umuntu utangiye kwitwara Sisto ufite ikintu bitivugunya wowe ufite ikiburi uwo mutwe w'umuntu ashobora gukoresha icyo bita supana akawufungura 15 urayize amavisa gufunze mana twana yafungura je muzajye mubona mwaragagaye mana ngo muri mu bipango nkanga ngo mwoga amazi ashyushye ngo murye ibiryo ngo bivuye ngo muri za congelateri nimba ari congelateri ngo muri za moteri Mwani tukwara raka yi bro. Mwa dufiti chato pfana harja wawo. Ego. Vyo njena na muha ambja ji. Kaya papa kuzanyana tuge angule uyu mukuru wacu. Ugende mu baze so niba atasinze mwana. Njini mwaka jemu nzaro kabirizanya mwana. Aseko araka ufite umujinya wabaye iki mbwira icyo wazo ufite. Nseke. Ega bro ihangane. Nseke. Sibyo. Ngana asatse.
sibyo washaka ko nkora se koko mwana yanje akihangana use papa urabona yinzu utayizanyemo imeri n'imbaraga se urabona ira tari imeri tuzaniye koko oya ntaga ari imeri niki uriya numwana wanje urantaga urabona urakira umwana wowe none uko nubimeze nabo nyari ko gusaba ndi kugutegeka usibye kuri kunegeka iki nako nakugize namushiki wahagurutse angaje kumuganiriza nako ndi gusaba n'undi gutegeka ni wanje nuso uburenganzira bw'umwana wirwa bashishikariza ubu ngubu urihe nawe n'umwana rigakeneye uburenganzira urase n'umwana urya n'umwana nuso ubonye ari umusaza urya n'umugabo ubwo se nta mugore uri umutandukanyije nawe niba ushaka kumuza urya n'umwana wanje none ndiko mvuze ndategetse hano ni wanje urya n'umwana wanje ngomba kuba hano waba proud koko y'amahano wakoze none se nayakora ninge wa mbere se wabivumbuye niwe wa mbere nyine ubukozi bibintu none ikindi nturi no kwemera kari ikosa ahubwo umva utaga naga ari ikosa kuzana umwana kwise naga ari ikosa nuko nawe wavutse nawe niko yavutse none nange navukiye mu manda cyangwa navutse none natwe zaduta wana zano tukabana wahinduka ubuzima bwahinduka wahinduka wazana tukabana waba kana keza hano hanze ngiye narariwe ji narariwe mutazancukisha amana mara ama televiziyo yanyu ngiye nayakubita mibuye bro nana yajanjura mana mutazajya muncukisha ngo harya ngo ninde cyacyo cucu mu mbwiye ngo ni cyande erega nani soni mane gangster nkanje warakaye muraza munyakirizaga amazi uruvye rwanyu rw'uruhara mane mu muraza mundasira mwe ngo mwarambyaye none se nibindi byose birahari uje ukicara muri saro gatuza ngwino tugende nkwakire muri saro njye kwicara nawe televiziyo wicara uyirebe no sano si wanyu papa yakuzanye nk'umuvandimwe wacu ngwino wicare nawe tukwakire ntago ngenje nicara n'amana n'abana bagaze mwana nje narababaye bwo sizo mvugo za bundi n'ubwoko cyo nje narashiririye nje mfite ikintu bita igikoko mu mutwe nje mfite amasara bwaye mu mutwe mwana sisi tutaza kuzunyikara ganga mane nibuye rimeze nk'isara bwaye nje na gushoreza ubu ngubu ntundebe gutya mane nje nyegera sa nyine utazananza n'ibiki iziri nete nshobora kuzirya mane nk'icyo bitaro ripopo nagusoma mane nayo amenyo yose nkayakuramo nayo nkayanyunguta kabumweru ushoko nyigirishwa gutyo ukambwira ngo urwa ifumbi narigata narikomba iyi minwa yawe isa gutya mane nayirigata igahita iba umukara mane igahita iba nk'imbyiro uzanza n'ubwo bucucu bwanyu mane ngwano ngo waradefinije n'iki nge nakogusha mane nge nakogusha ayo maso yawe ngi nacishamo akarimi ngahita nyasiga amamesa tazunderembera aho mane ngufite ngi nzoba aho ngayo nzoba urayizi wahantu wayikuye muri aho murya imireti mwashyizemo mane za super deep mugashyiraho amamesa mukarya imigati mwashyizeho ngo ibitunguru mukarya ibintu ngo byavuye muri firigo mane mwanyiza mukaza kugagira mane ahangaho uzaba ufite imana n'imihanda yo kumuta twara rakaye rega mukaza mumfatira furi zanyu ngongongo mwe harambyaye ubu barakongoje mane barakubwiye ngo usanguze kumfatira aho hayizawe ubwo byahinduka sister uzi ikintu ngiye utazi ngiye mfite tije koto mu mutwe nshobora kwicisha mu matwi yawe ubu nagukomba mane ikintu bita ngo ubukuru gutwe bwose nkabukuramo narese urumwana wanjye nawe n'umwana wanjye nakinirewe tugomba kuganiraho kuri ibyo ngibyo nge nafashe umwanzuro wa niwanyu wentra iyi ni wawe rego umuntu arabyumva usu ubu ngiye uri ku muruhe rugero nk'umubyeyi wanyu kandi ugabanye kunzamuraho umutwe oya nanjye ndaje mbyare mbate nse singa iki gisingo uba tubajya ni wawe nanzu nzagwaho kubatungira eh nta kibazo njyanjye mbyara abana mbata umaze gukora none utangiye kujya uzamura ejo se oya nyine mu rutu turi kuganira ariko nawe uri amwana rwose turaganira gutyo musa ngiye kugira umwana wawe uri umwana wanjye agomba kuba hano ngenda bivuze ndabitegetse sibyo nuse kuza kuba hangaho ubundi wabonye ari cyo kintu ndagusaba cyane ndagutegeka uri kuri kunegeka nyine kwanza no gukomba kumvugiramo hano uranyumva nuse ntuzi ko avuga ko ngigi ryahanye nyine reka nyine ngo uhane nawe wumbaye inyoni none oya ntabwo uri inyoni unyise inyoni oya ntabwo ndabwo maze gukura mutangiye kunyita inyoni nuse si umugani mukanyura nyitigije rego oya mugani uganarega kariwe kikogwa cy'igisate mwaranga cyane gusuka kiraho ngakimeze nk'igihe paso cy'ikiraya tanyigirishwa gutyo mane yunze njye naragukaraga ubu ngubu utandiye gutyo njye urungwe iki waretse ibintu by'umujinya nese ko rendere kugira ngo tuganire tuganire iki nese se uri musaza wanjye musaza wawe njye nawe turavuka uza wumva njye uza uko nabayeho kaza kandebera rega muri zino jomeri zako kambwira ngo
gataravokana kazakambira ngo ngiye ngo nakurebera ngo muri jomeri wahitona mindutse burenda kaganye nakurasa misire wa gikogo ngereka nkubwire ubu ngo tambwa ngo ni sister wanje ubu ngiye nagutera n'impango tuzana no mbona gutyo umuntu kugira ngo ngiye naho turana gohuza byana waya byarakure muri margarine nta nisonerego bimise nkiraho ngaho ngiye naragucapa mana Jina kukura mudamani ngeta nguwa zingaro sanju kajenu kwa zere sachachi vechanyu churu hara Hei mgo mgara na amjai Changa asemanu na jende vavuanyi Jana webjara jibi kukura muripate shoni Bilimo bila jamani migati Ili mama sambu sirimo nichi Nagu kompa mani njena agu shoreza Mayonezi zara basaguzi Njene fitimi handa mani nyoboji Utazana ngira mani gutse cyo gutubona. Tumwe tana nabacira mani nanarakaye. Ibipango bya nyinzu yanyu ni ipike byiri gusa nkata nyiterika hasi. Ndubuye bwoko bw'inyoni. Singiye mvuze kuri inyoni ko. Nikirwangajwanga. Oya ndi numuganirega nagucira kugira ngo umve ko ibintu biri gukora ramahaba. Urarebye mu bantu bose burere naguhaye uravuga ati zina request wanje ni inyoni. Ni nyagasoze ubu none mbaye Chakuzura tuwa wajo Yama Uwaichi seka ni mwana wanja Uwaichi Ramu Ramu reyo Ura reyo Uwa sanji Haku ibushenzi kwanza Ureyo Urikuza ni vinu vinu gwana anga Nikaza deni Uye chakuzi mbegi nanga Yebura Yebaba wee Yangane shu Yangane Yangane papa jie kujenda itaji kubita chite china taji suwe hanu chavu Baza njimhera hanga hairi gadabi kuzi mkura mbje na watu Ariye, Nason, mbura mwari mwoyichi Nason, mbura mwari mwoyichi kwa Aricho naku kore, na mwari naku zayungane na wafani mwewa Mbura mwari mkogu mwoyichi Harija ngunguri mama wanji Nguri sister wanji Nguri mwari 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 Njye ni papa wawe uri papa wanje nari nakuzanye ubwanya n'abavandimwe wawe none dore tutangiye kuba kubita ubuko bakwanzura jya he ko banyanze akufenje nzinzana kundi gemana shisha make nzinzana kundi gemana ubone shisha make uri viye wanje nyina gushatse ngushaka wancatse nshaka shisha make nje none nakundi gemana nagoza no mukanga kugira ngo uzane none ko ngena narako none se none nyicaka gufunga birakumara iki mwana wanje nose ubundi ubizi gute ko ndi muzima mwana biragaragara yego ari bugomba gucisha bugufi mwaragazeriga mu ngo muba mudutwikiriye mana ngo muba mu mazu ya danjanga ngo ngo mufite ngamazi ashyushye ngo bgaho ngo mufite ngibigega by'amazi ngo murya ngibintu mu ngogo byavuye muri toilette niba mubikonjesherezamo kasakubira koko ngiye nyoboye imihanda bro ubona byara nkabyara ako ubundi unago ubuni wowe cyangwa naga ariho wowe kugira ngo umbyare byaru tukagenda ara ukagura umureto ukahita umujyamo ukavuga ngo wenda nginanga zanje zagiye mu ngogo oya uri wa mwana umuhoye iki kwaraje kugira ngo muganire umuhoye nabicaje kugira ngo baganirize none ndo ramufashe uramunize uramwishye akibisi ibibazo mwana burumuna wawe nawe ubwo naza mukarwana urabona hanga haza ajya hori ntanganya buri munsi wowe na so wawe nuwo mubyaye nuwo mubyaye wundi nabazabyara nabandi mane ukagerekaho na zira nzavumba zawe none se ubwo uri kwikora mu muryango naso mukiteranya urahambyara mwana mwana wanje wacishe bugufi arahari wa reka nkubwire rero wandi saza Nje utazana nambira ngo ndagushatse ngushaka reka nkubwire reka gufata so gutya data na aho namushyize ndahaze winera gahinda ndeke gugutera gahinda genda gakeya mwana wanjye ndekura genda gakeya urabizi nabo nazamurijwe kuri wowe narakubabaje bihagize basi mbabare cicika byo rero rwano wowe uri kuzana urubango muri inzu wowe papa Nini hangane no ihangane reka kuri. Nusa gukubisa gukubisa guhora iki. Ubwo nawe wasanga umugeze mero gashaka umusunda. Kandi uramwana abanye arababaye. Eh? Amubisinzi. Unose nyina kujijije iki n'icyo ndi kwibaza. Ntagombiye. Ushatse kumuza kongo kumushyira muri TikTok. Nta ibira bintu bya bizagukora. Urajya kumuzana ho TikTok uramwana yarababaye urabona haraza nk'ibi bintu ntaza ari kunwe inkari. Ubonye umuntu unyara mu gacupa kongera kawo. Kongera kanyara kongera kawo ntacyo ajya atakaza ura mwana ubwo rwari rwimereye neza batarazana kino gicucu none ndebera ubu mubyeyi nyabaki ibi ni ibikibundi biyimbaza kuko ntabyo wanguri kunera gahinda Meri yabaye hunabi Meri yafuriye abantu nese gufurira abantu wenda ntago nari imbane ngo mbimenye
wanyihanganira mwana wanjye ko ari cyo musaba uzi uburibwe mere wanjye aciyemo ndabyumva uzi ubwo ngira aciyemo narababuze mere yabaye umuyede yacuruje ibisheke iyo mbimenya yari ku pesa se mvuga ngo mfite vie ntago nari mbizi none sine ko nabashatse ngababona ari kugenza gute mwana wari kubimenya ute se waragaze ko igihe cyageze kugira ngo tuganire uwacishe bugufi mwana mere yari ku pesheje uzi giye nagushakiye nkaba nakubonye Twaraye hanze y'inzu baradusuhe kenshi gashuruka. None ndende ndakuzanye mu rugo utenye kubita barumuna bawe. Nkaho twagiye mu twicare tuganira mu muryango. Kwiga byaranze. Twabuze minerivare. Nago rirarenga kwiga. Nago rirarenga n'ubu wakwiga. Waretse tukabitangira. Mvuye mu ishuri niga mu wa gatatu primaire. Uraho waragaze uba mu bipango uba mu birahuri. Ufite amakenga ufite ama business ucuruza ama modoka komeza twakomeza ubu ngubu nagutangiza ishuri nakwihikana ubige imyuga amera neza n'izo modoka wazitwara sizawe suru mwana wanje viyari kamanze ndonje nkubwiki urongera kunkoza izo nkundi zino kizaho ngaho ntabwo urumenya hano secretary cyo ndahita nzikuraho oya niba bikorera umwana wanje nago nago mwana wawe nago narakara ari wowe so I'm so sorry naraye muri ruhurura naraye mu bizu byashwanyitse naraye mu bishake naraye mu bishingo mane njye nikaraze mu mbakara nibye nafunzwe mfite nkuvuye ushaka kumfatanya n'abana banje bandi kuko nakuze nk'umwana mukuru ngo ufate indero wige neza ubeho neza nibyo bintu birebe nabyo bibemo harabaye ntihakabe umwana wanje humo uzi urupfumere wanje igiye igiye kirageze kugira ngo twiyunge nk'umuryango uzi urupfumere wanje yapfuye aho uraruze narabyumvaga nubwo narima ura uri mu bandi bakire mane mu abandi bantu bagaze bigenzi bawo muri kurya makoko oya nimvuga uri kuvuga nako ndi kuzunga hano murafura mwaragaze muraho ngaho murasura bagahita bazana company zikaza guhungiza televiziyo zirangana nk'ibikota byose amakara kuri plafo muri siga amamesa mukiyo mukiboroshesha za mayoneze wamba bari ukihanga vie nge utaza kundakaza ukanza muri sukari Jeho nagushoreza ubu ngo umwana oya niyo wabikora umwana wawe nagukomba ibihanga mwana nifumbi yava mu mane nayo nka yikomba kugira ngo uvu buzima nabayo ihangane basucishe make niyangane uri mu byinjye bacyo dushakurira umwana we ubu ndi imbere yangu saye mbabazi reka umwana wanjye sabe mbabazi wakihanganye kwanza reka ibyo bintu reka kunywa ibyo bintu ukinjya kunkora nakubwiye ngo ndeko wakihanganye mwana wawe reka nkubwire baba rivuga gakeye n'abari mu babafata kumva Watumva dushkwara nubundi ntago akwifuza muri rugo. I'm very sorry boy. Yangari. Reka gukoraho nibyo binshimisha kobera ko icyo gihembonye. Yangane humura za umwana mwiza kandi za muzi. Ni mama wanje. Humura nanjye ndamutekerezaga ngo namukunda. Uzi ko namukundaga nanjye ariko. Vie uzi kintu cyo nyine cyanshimisha ntabwo wowe ukumbabarira wowe uzarinda ufite yezu ubona icyubahiro cyanjye we na mubyeyi ukuri mu ntara utandukanye n'inzoka byabyaye gahita igenda urumva gahinda ufite uri kuza kumbwira ngo nzi kubona n'abana babayeho neza nge nabaye mu mihanda kimisagara cy'umunyamugogo uraje urabakubita kandi buriya mwicaye mukaganira n'iki kintu nari natemeje inama y'umuryango nubwo utaho uzababwire ngo bajye bakinisha ibindi bintu none muzabana mu gihe kunyindira no gukina kuri grenade tuzonje no kuminisha bro nge bungu bunana gushoriza mwana nke ndaranara ubutangiye kunyita brother wa tunyura mu bibazo byinshi tiza n'ibibi icyo namenye nuko gushaka no gushobora gushaka no gushobora gushaka no gushobora